mugiye kubasura shuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu cyo zitandukanye zisi yose nk'ibisanzwe ngenda bagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye ibyegeranyo bitandukanye nibanda ku myidagaduro nk'uko maze kwimenyera ngiye kubagezaho rero amakuru ya Ndimbati. Ndimbati nuwo gusengerwa ibintu bikomeje kumukomerera. Uyu Ndimbati rero mbibutse ko uko byatangiye asambanya umukobwa witwa Frida Wusi babyarana abana babiri bimanga. Icyo gihe biza kugeraho biraceceka nta wigeze abivuga, ariko aho byari bigeze abana bamaze gukura bafite imyaka itatu nibwo uwitwa Frida Wusi yagiye mu itangazamakuru atangaza ko Ndimbati yamusambanyije. Ni ikiganiro yakoreye ku Isimbi TV avuga uburyo Ndimbati yamusindishije akamusambanya, gusa mu byo yatangaje hari harimo ibigize icyaha mu magambo yatangaje muri icyo kiganiro, ndetse no kuri titre byagaragazaga ko rwose iyo titre Ndimbati ari mu cyaha. Icyo gihe rero nibwakiye kabiri Ndimbati yaje gutabwa muri yombi, atawe muri yombi nyine arafungwa, afungirwa i Nyamirambo kuri station ya polisi ya Rwezamenyo. Aho niho uyu mugabo witwa Ndimbati yafungiwe. Nibwo rero yaje kuburana kwifungwa n'ifungurwa by'agateganyo, aratsindwa ndetse akatirwa iminsi igera kuri 30 y'agateganyo, ahita amanirwa i Madrid cyangwa i Mageragere. Uyu Ndimbati rero yaje kujurira ndetse akaba yatangiye kuburana ku bujurire bwe nyine kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Nibyo tugiye kugarukaho gatanu kuri gatanu. Gusa impamvu natangiye mvuga ko Ndimbati ari uwo gusengerwa, mu by'ukuri Ndimbati aragaragaza ko uyu mukobwa baryamanye afite imyaka y'ubukure. Ndimbati kandi mu by'ukuri yagerageje gukora igishoboka cyose ngo yite kuri Frida Wusi, ndetse Frida Wusi ajya gukuramo inda. Ndimbati yamubwiye ko atakora icyo iryo kosa ryo kuba yakuramo inda y'abana yabyaye. Rero murumva ko mu by'ukuri Ndimbati no gusengerwa kandi afite proof zigaragaza ko mu by'ukuri yaryamanye na Frida Wusi afite imyaka y'ubukure. Frida Wusi nawe akaba abashinjacyaha bari kuvuga ko yasambanyijwe atarageza imyaka y'ubukure. Reka rero tugaruke kuri uru rubanza rwo kujurira ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bya Uwihoreye Jean Bosco Mustafa. Icyo gihe urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ubwo rwaherukaga gutegeka ko Uwihoreye afungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza ya Nyarugenge nyine, nibwo yamanuwe i Madrid. Kuva Uwihoreye yatabwa muri yombi yunganirwa mu mategeko na Maitre Bayisabe Irene, akaba ari nawe wamujuririye mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge asaba ko yafungurwa by'agateganyo. Twihuse cyane, Uwihoreye Jean Bosco benshi bamenye nka Ndimbati kuri uyu wa 25 Mata 2022 yitabye urukiko rero rwisumbuye rwa Nyarugenge aburana ubujurire ku ifungwa n'ifungurwa ku byaha akurikiranyweho byo gusindisha umwana Frida Wusi utarageza ku myaka y'ubukure no kumusambanya. Ubushinjacyaha bwongeye kugaragaza ko ubukurikiranyeho Ndimbati icyaha cyo gusindisha umwana utarageza imyaka y'ubukure yarangiza akamusambanya. Ubushinjacyaha buvuga ko uyu mwana yasambanyijwe mu ijoro ryo kwa 24 rishyira 25 Kuboza 2019 nyuma yo gusindishwa na Ndimbati wamuhaye inzoga izwi nk'amarura nyine yamubeshye ko ari amata arimo creme nk'uko Frida Wusi yabitangarije mu gitangazamakuru cya Isimbi. Ikindi umushinjacyaha yagaragaje n'ikimenyetso gikomeye ni ifishi y'inkingo uyu mukobwa yafashe akiri umwana zigaragaza ko yavutse tariki 7/2022, bityo ko igihe bahuriye yari atarageza ku myaka y'ubukure. Ndimbati wamenyekanye muri sinema nyarwanda yagaragarije urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko atanyuzwe n'ibyemezo by'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye kumufunga iminsi 30 y'agateganyo mu gihe iperereza rigikomeje. Yagaragarije urukiko ko atasindishije uko urukiko rw'ibanze rwirengagije impungenge, atishimiye uko urukiko rw'ibanze rwirengagije impungenge yagaragaje rumukatira gufungwa iminsi 30. Ndimbati yongeye kugaragaza ko ibyamubayeho ari akagambane nk'uko yabivuze mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, avuga ko ari akagambane yakorewe n'umunyamakuru wa Isimbi witwa Umurungi Sabe. Yaramumenshoninze aramuvuga. Yagaragaje kandi ko atigeze
yihakana abana be kuva umugore abatwite kugeza bavutse, yerekana ko igihe yafatwaga yari amaze igihe abarerera iwe mu rugo. Yerekana nyine ko yakoraga inshingano za kibyeyi nyine nk'umubyeyi. Ndimbati yongeyeho ko ubwo uyu mukobwa yari atwite yifuje gukuramo inda arabyanga ndetse amwizeza kumufasha. Bibutse ko na Frida Usi ibi nawe abyemera, avuga ko Ndimbati yamubwiye ngo bakure nyine. Frida Usi yasabye Ndimbati ko bakuramo inda, Ndimbati amubwira ko takora icyo cyaha cyo gukuramo inda. Uyu mugabo wamenyekanye muri sinema nyarwanda yavuze ko ibyamubayeho ari akagambane, agaragariza urukiko ukuntu umukobwa yabanje kumusaba miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda kumukodeshereza inzu y'ibihumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda, ndetse no kumushakira umukozi wize kwita ku bana wabizubereyemo. Ibyo we yahamije ko atari gushobora ndetse anabimenyesha umubyeyi w'umwana. Ndimbati avuga ko atumva ukuntu icyitwa ifishi ishingirwaho n'ubushinjacyaha bukavuga ko ariyo igaragaza igihe uyu mukobwa yavukiye, iriho intara, akarere, umurenge n'akagari, nyamara muri 2002 ubwo yavukaga bitarabagaho, mbibutse ko habagaho prefecture, habaho komine na segiteri. Ngira ngo murumva ko ari ibintu bihabanye cyane. Ikindi Ndimbati yagaragarije urukiko nuko ifishi yo kwa muganga igaragaza ko ubwo uyu mukobwa yari amaze kubyara abana be yabandikishije ku wundi mugabo witwa Kwizera Jean Claude. Uyu Kwizera Jean Claude nawe yakomeje kuvugwaho cyane bikibazwa impamvu yamwandikishije, gusa Frida Usi nawe afite uburyo bisobanura. Frida Usi wakaba avuga ko uyu Kwizera Jean Claude nyine yari diru ya Ndimbati kugira ngo yandikwe nyine nka se w'umwana, ahubwo bashyiraho nimero za Ndimbati nubwo banditse izina Kwizera Jean Claude nka se w'umwana. Ndimbati kandi yagaragaje ko ku ifishi yo kwa muganga uyu mukobwa yakoresheje amaze kubyara amazina y'abana ariho atandukanye nayo yatanze ubwo yatangaga ikirego, n'ubundi bi byavuzwe mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Nubwo yemeye gufasha abana, Ndimbati yabwiye urukiko ko akimara kubona iyi fishi yo kwa muganga yatangiye kwibaza ikiyihisha inyuma. Ati kubera iki bashyizeho undi mubyeyi ariwe Kwizera Jean Claude? Wero n'abamwunganira bongeye kugaragariza urukiko ko nta kintu na kimwe kigaragaza itariki nyayo uyu mukobwa yavukiye, kuko ni wabo ku murenge bagaragaje ko batazi neza itariki yavukiyeho. Bavuze ko icyangombwa cyari guca izimaka ari acte de naissance itangwa n'inzego zibifitiye ububasha, bityo ahamya ko kuba idahari ari ikimenyetso simusiga cy'uko iby'ubushinjacyaha buvuga atari byo. Bagaragaje kandi ko bafite icyemezo cy'amavuko kigaragaza ko abana bavutse ku wa gatatu Nzeri 2020. Bereka urukiko ko bagenekereje amatariki Ndimbati yavuze ko baryamaniyeho ariyo ya nyayo kuruta ayo umukobwa yavuze. Ndimbati avuga ko yaryamanye n'uyu mukobwa ku wa kabiri Mutarama 2020, mu gihe ubushinjacyaha bwo buvuga ko baryamanye ku wa 24 mu ijoro ryo ku wa 24/25 Ukuboza 2019. Ikindi Ndimbati n'abamwunganira bagaragarije urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge n'ukuntu urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwirengagije abari bemeye kumwishingira. Icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kikaba kizasomwa kwa 28 Mata 2022. Ngira ngo nk'uko mubyumva Ndimbati arakomerewe. Ndimbati arakomerewe, ibi bintu nabicika sinza hazabicikira kuko yamaze kumanurwa imageragere. Nk'uko mubibona Ndimbati yamaze kogoshwa. Ino ntabwo byoroshye kuri Ndimbati, umubyeyi w'abana, akaba afite abana benshi agomba kwitaho, akaba afite umuryango ndetse n'abari abana Frida Usi afite. Ndimbati niyo wabitagaho, Frida Usi yishyurirwaga inzu na Ndimbati. Ndimbati nafungwa, ibyo byose bizagaragara. Ngira ngo murumva ko ari ibintu bikomeye cyane.
ibintu bikomeye ndimbati no gusengerwa kuko urubanza rurikomeza kugenda rumutamo nk'uko ubushinjacyaha bukomeje kugenda bubigaragaza ariko ndimbati we ibimenyetso atanga nibimushinjura ndetse buri wese ubibona buri wese akurikiranye urubanza abona ko ndimbati uko byagenda kose agomba gutsinda urubanza dushingiye ku byatangaza ariko n'ibimenyetso yerekana kuko ubushinjacyaha ibimenyetso bwerekana nk'iyi fishi y'urukingo igaragaza rwose ko ari version 2019 murumva ko ifishi yandi yo muri version 2019 ikandikwa ibintu byo muri 2002 n'ikigaragaza ko ari forgery bakoze nubwo urukiko rujye kumukatira rwahoze ko barebye mu ikayi yo kwa muganga banditsemo ubwo umukobwa yavukaga. Ibi byose rero turakomeza kugenda tubikurikiranira gatanu kuri gatanu ngende mbakurikiranira urubanza turebe uko ruzarangira niba ndimbati umusore wacu azarekurwa. Ibi byose tubirebe nzagenda bageza amakuru gatanu kuri gatanu ni Pilot Rwanda nkuko musanzwe mubimenyereye aho ngende mbagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye. Wowe ibuka ukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo amakuru yose ugiye abona gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane Brisap muri abagaciro cyane kandi ngira ngo murabizi murambi babwira ko muri abagaciro.